wanje wa mbere ageze ku bitaro reka gera ku bitaro barangije bamuterura mu mwana baramubaga bakimara kumubaga ahita ko kanyaje muri koma nyuma ya meza abiri barambwiye ngo yapfuye akimara gupfa imana yangiriye neza hari ya sehashika bamba ya kanimirango ninje kubarisha nsanga ni miliyoni itandatu mugihe mbagaza sehashika neza ndashimira poso minyoni nanjye ndavango ndamu pastor ugomba kwaho ndamugore nanjye ndamubwira ati rwose shari ati rirancitse hatariko nagukunze arapepukisha ngo toka mu izina rya Yesu mbitamurekura ndashimira imana ari kwemera rero ndabwo yemereye aho naramuhamagaraga ndambate namwandikira message ndansubize ariko namango mana niba ari wowe wavuze nawe mwisangire ujya kumurotesha none agiye kubyemera mbanyanyohereje umutima uyu mudamu muri kureba hano yateretwaga n'abadespora yavuga gukoresha imisatsi bakamuhamagara 5 njewe yambwira dukundanye ngo nshaka gukoresha imisatsi ngamubwira ngo nshaka 15 wasenze imana uburiki uyu mukobwa muri kubona hano namukoye miliyoni zanje nye ndazimukwa nabonye imana imana ngubwira ni imana yo mwishuru yangwareye ubukwe bwa miliyoni 16 ndagicari canje kirimo turashimira ubuyobozi bw'iritorero bwatugiriye icizere bwo kudutumira tukaza kugira ngo dusangire ibyiza byo mwijuru imana ibahe umugisha gusa rero ndishimye kandi namwe ndabashimiye n'abakristo mwese muri rusange haba abari online bari kudukurikirana n'abari muri amateraniro imana ibahe umugisha rero titire nazanye kugira ngo tuganireho kuko ngigera muri rusengero nicaye hariya manje nabwira imana ngo mana abantu baje kugushaka bakubone muvuge cyane ngo amena birashoboka ko ushobora kuza gusenga ariko ufite amasezerano birashoboka ko ushobora kuza gusenga ariko hari cyo avuganye n'Imana rero Imana twaje gushaka cyangwa Imana twaje gusenga n'Imana igiye gukura ibintu mu magambo yarangiza ikabishyira mu bikorwa n'Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera birashoboka ko wumvisha amashimwe y'abandi birashoboka ko wumvishe n'abandi bana bakora ibitangaza ariko uyu munsi nawe ubwira umutima wawe ngo nanjye Imana ndagushaka ese hari umuntu uri muri aya materaniro ndazamure haleluya hari igihe wumvise abandi bari gushima ngo imana yabagiriye neza ibahe urubyaro hari igihe wumvise abandi bari gushima ngo imana yambaye akazi hari igihe wumvise abandi bari gushima ngo nabonye ukuboko kw'imana ariko uyu munsi wa none ntabwo urumva amashimwe y'abandi ahubwo imana igiye kumarura amashimwe yawe hari ibitangaza imana igiye gukora kandi muri aya materaniro ndakubwiza ukuri abandi bagiye kubona ukuboko kw'imana muvuge cyane ngo amena ikibazo cy'abarokore iyo bageze mu nzu y'imana bigira kuri stati cyangwa kuri whatsapp iyo bageze mu nzu y'imana ndabwafashwa kubera ko hari bimuremerereye ariko nugera mu nzu y'imana hari bikuremerereye we usenga imana kugira ngo imana niyururuka nawe ikubone wirekure mu nzu y'imana ni heza mu nzu y'imana no stress umurindi yuzuye imbaraga z'imana arangije avuga ngo narishimaga cyane uko bambwiraga ngo nije mu nzu y'imana iyo ngize mu nzu y'imana mfite agahinda imana ishingirira neza reka babwize ukuri nabonye neza y'imana nabonye ukuboko kw'imana nabonye kugira neza kw'imana iyo ngeze mu rusengero rero umudamu wanjye aranzi hari igihe nyitambiraga imana ikamanura amafaranga hari igihe nyitambiraga imana ikambwira ngo umwana wanjye ndaje ndagutabaye nawe niba wageze mu nzu y'imana ariko hano hari umuntu wageze mu nzu y'imana komera imana amashyi mu izina rya Yesu hanyuma no kuba uri muzima utari mu bitaro icyo nacyo ni igishoro kandi ni ubuntu bw'imana ni nehema ni ubuntu bw'imana abandi bari kwa muganga bamanitse amaboko abandi bamanitse amaguru ariko wowe uri muzima muvuge cyane ngo amena niba wageze mu nzu y'imana rero uje urirekura ntureba kuri mugenzi wawe mwazanye n'ubu ugiye kumva ugiye gufashwa n'ushaka guhaguruka uzamura icyubahiro niwumva ugiye gufashwa utera akaruru biremewe niwumva ugiye gufashwa n'ushaka wuzura umwuka wera kuko bibiri iravuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana biki hari abantu bagiye mu rusengero
bagera mu rusengero kumva barifashe cyane ariko akaje hari umuntu wageraga kubyimana n'umukozi w'Imana witwaga Dawidi yagera ku mana gatara kumugore bakamuseka ariko na n'isaha bibiliya ivuga ko umutima w'Imana wishimiye Dawidi nawe nugera mu nzu y'Imana rero ndukarebe ku mushumba kuko ndi waje gukorera umushumba n'umushumba nawe yaje gukorera Imana nawe ni wageze muri ritorero reka ngubwize ukuri wikwicara kuri yondebe gusa no guhaguruka birembewe ugahimbaza Imana Imana yambye nice kwa yirandebe ngo yururutse kuza gutanga icumutima wawe uri gusaba ese hari umuntu ushaka gucakira ngazamura cyane haleluya Imana mvuga si Imana numvanye abandi ni Imana nabonye n'amaso yanjye Imana mvuga ni Imana ishobaye bingahe byose ni Imana ivuga bikaba ni Imana itegeka bigakomera njye uko mumbana nakuriye muri ADPS niho nasengeye cyane ariko Imana ikagira mu mwana wanjye ngiye kuguhagurutsa navuye muri ADPR ngiye diyakoni Imana yamwijuru irambwira ngo mwana wanjye ngiye kuguhagurutsa ugiye kumvukira ugiye kungorera ngiye kuba umushumba bagiye kunyimika Imana irambwira ngo mwana wanjye ugiye kunyubakira inzu njye uko mbona hano nubakiye Imana inzu kandi neza ndayizamura neza ndavuga ngo mana aho naniriwe na Imana irambwira ngo aho naniriwe niho urayobora ndangije kuhayobora inzu y'Imana ndayuzuza neza abari onorayini bamwe baranzi nanjye nishize kuri onorayini ariko reka amabwiriza ukuri haba abari hanze haba abari hano muri iki gihugu n'abari hanze y'iki gihugu nibumva yuko Imana hari ibyo igiye kuvuga kandi nibivuga igiye no kubisohoza hari abantu muri iteraniro Imana igiye gukuraho iminyororo hari abantu muri iteraniro Imana igiye guha akazi hari abantu muri zamura haleluya mbwira abantu ko gusenga ntabwo bitera umwaku gusenga bigira umumaro mwinshi iyo umuntu asenganye umwete gusenga byayesheje Ana umwana imbere ya mukeba we Penina aho Penina yafawundi ibishoboka ariko umutambyi Eli we yerekwa icyo Ana akeneye Ana yageraga mu nzu y'Imana akayitambira agasenga cyane reka nkubwize ukuri nawe wageze mu nzu y'Imana nubwo bari mu kazi banke Imana ifite yakazi ni nyinshi cyane nusenga Imana iri bukoremo nirangize guhereze hari umuntu witeguye kwakira indeza y'Imana ngahaguruka zamure haleluya bani habye icyubahiro uyu munsi titira y'ijambo nazanye iravuga ngo Imana igiye kuguha ikimenyetso kigiye gutuma karitsiye naho utuye bimenyekana ku wasenze Imana niyo atapikiye ijambo nasanye aho utuye Simbazi aho ukorera Simbazi igihugu urimo Singizi ariko ni Imana irebera hose icyari mumbabarire abandi turi kumwe nukuri reka amabwiriza ukuri mwirekure abantu baje imbere y'Imana mubibwira Yesu mubibwira Imana ishobora byose Imana irashoboye nabonye Imana Imana ngubwira ni Imana yo mu ijuru yangwara y'ubukwe bwa miliyoni 16 ndagiceri cyanje kirimo miliyoni 16 ndagiceri cyanje kirimo uyu mukobwa muri kubona hano namukoye miliyoni zanje nye ndazimukwa haleluya manishimwe Imana naje kukubwira rero ni Imana inyuranye ibihe ni Imana ivuga bikaba ni Imana itegeka bigakomera reka ngutangariza aya makuru ibitagushobokeye ku Mana bigize ute kanigiye muri iki gihande ibitagushobokeye ku Mana bigira ute iyo ifashe nk'inyandege ngeya iza nk'inyandege mu kanya hari abantu bandi bagiye kuza iyo bumvise ko ndi buje kubwiriza ahantu bakabona sitati yanjye bagiye kuza hari n'abapasiteri bagiye kuza
muvuge cyane ngo amen. Ibidashobokera abantu kumana bigira ute, reka nivuge n'abashumba, ibidashobokera abantu kumana bigize ute, reka nkubwire ndube babura bashye. Birababaje kuba warajanye n'abandi gusenga bagacura umugisha, weho gacura ubusa, kandi mwaririrwanye. Iri juru turi kuriharanira, twebwe iyi si duhari ngabapangayi, iwacu ni mu ijuru, niho tutazongera kurwara. Rero nugera mu nzu y'Imana ukumva Imana yarakurinze mu myaka yawe umaze, ujira bango Mana urukundo rwawe rurakomeye. Umurindi yararirimbye ngo Imana ingose imbere. Hari abantu muri iteraniro Imana igose imbere n'inyuma, babonye ineza y'Imana, babonye Imana iri kubarindira abana ku mashuri kandi batabana nabo ngo bazamure batere haleluya. Mwami wanjye Yesu uri ngabi ngingira, ungose imbere n'inyuma, sinyikangwa na Satani. Aye ngose imbere n'inyuma, sinyikangwa na Satani. Haleluya. Protokole yihangane ambere sheri mikoro. Ninge ndakwitema karirimbo sheri wanje kubitemo yadi yezeye nanje mvuge basi izina ry'Imana rushobora guhabwa Imana icubahiro. Mvuge ngo amen. Namubonye nasenze aya kini gisubizo cy'amavi. Ni gisubizo cy'amavi. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Mani habye icyubahiro. Haleluya. Narasenze Mani iramya ngo mwana wanjye nzagusetsa, ariko Imana yo mu ijuru ndajambo ivuga ngo rigira ute ngo rihere, ibyo yavuganye nawe irihuse cyane ije kubisohoza. Imana yo mu ijuru umva, Imana ngigera hano yambwiye ngo haba bari onorayini, haba bari mu rusengero, iraje byihuse kugira ngo Imana hari ikimana mwavuganye nayo, hari ikimana mwavuganye, hari ikimana mwavuganye. Ese hano hari umuntu wavuganye n'Imana niba ifite icyizere ngavuge ngo amena. Ariko ndabakunze muri abakristo beza. Hari aho umuntu ajyaga kubwiriza akumva arananiwe, ariko kano gatote ngakandagiyeho ndikumva amavuta, ndikumva Imana. Sema amen. Kano gatote ngakandagiyeho. Kandi ikintu cya kabiri ni ukuri kamabwiza ukuri, ndava hano nzagaruka. Umuntu wese uri bube amaso azabona igitangaza cy'Imana. Nzagaruka hano. Sema haleluya. Reka mabwire, hari umuntu witeguye kubona ineza y'Imana, ngahaguruka mabwire. Hari umuntu witeguye kubona ineza y'Imana. Haleluya. Harakarango ushimwe mwami wanjye waumenye ubuzima ukamba kubyawe kubw'ubuntu bwawe. Ushimwe mwami wanjye waumenye ubuzima itanunze itanunze najukaje nduwawe naburi kisengufite namiko umbagise. Sema haleluya. Haleluya. Imana yo mu ijuru irambwira ngo kugira umuntu wese ayibone, haba bariko twumva kuri onorayini. Imana irambwira ngo hari abantu umushumba bagiye gukoresha nomero yawe, bagiye kukubwira ko Imana yatangiye gukora, haba kuri onorayini, hari abandi Imana igiye gukoraho, haba ari buteraniro, hari abandi Imana igiye gukoraho, tugiye kuzamura. Haleluya. Haleluya. Zamura amaboko, zamura amaboko, zamura amaboko.
harige wasanze imana ivugana nawe ariko biratinda zamura amaboko tugiye gusunika haleluya zitatu butatu butagatifu muvuga cyane mwamena iyi haleluya igiye gusunika ibikuta byose byatangiriye amasezerano yawe izi haleluya zitatu zigiye kukwinjiza mu mugambi imana igushakamo izi haleluya zitatu zigiye gufungura akazi mu ruhande rwawe izi haleluya zitatu zigiye kuguhesha ubukwe mu izina rya Yesu izi haleluya zitatu zigiye kwinjiza mu gisubizo cyawe zamura kabiri gatatu haleluya Sakota la binista veni detra Angaru zamule hallelujah Hallelujah Sopite sakota kota Veni desta Ripe vedesta veni detra Urakoze mgami Urakoze data Umucho wageze muriri tera nilo Umuchuri margose Umba Ibtari mumgishima Imane yabikuye mumgishima Yabisize mumucho Imani habwe icubayiro zamura haleluya haleluya wowe nduhinduka wowe nduhinduka wowe nduhinduka wowe mukubaho kw'Imana dukomera Imana yacu mbashi iri muri riteraniro Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu mwiyicarira mukubaho kw'Imana tugiye gusoma ijambo ry'Imana tugiye gusoma ijambo ry'Imana mukozi w'Imana mwari muri Rodrick dufashe gusoma mukuva Mana igiye kuguha ikimenyetso ariko iri teraniro Mana ihabwa icubahiro ku muntu waje gusenga Mana igiye gutanga ibimenyetso ubundi mwarasenze barabavuga murasenga mubona ndakiri guhinduka ariko Imana yambwiye mushumba muri iri teraniro Imana yo mu ijuru igiye gutanga ikimenyetso cyuko abantu bagiye kubabwira ngo Imana musenga iri kugaragara uze ukuntu nibakubwira buretse Yohana ibice cyandi cyenda ngo bamwe baravuga ngo bati niwe abandi ngo batasa nawe ariko wowe uzababwira ngo ni nje ijuru ryagize ute cyaranyibutse Imana ije kukwibuka kamba bwiza ukuri Imana yo mu ijuru nicaye hariya yamye ngo izanye ikimenyetso kandi igiye kugira buri wese bigiye kumenyekana Imana wasenze hari umuntu witwa Mose yasabye Imana ikimenyetso Imana yo mwijuru iramubwira ngo Mose njya gutoranyije imbere y'abandi bose Mose abwira Imana ngo Mana njye wasinzi kuvuga njyewe ndadedemanga kandi ikindi cya kabiri ndabizi ko Farawo ari umugome none nabwirwa n'iki katazanyica icya mbere Imana iramubwira ngo ndi kumwe nawe Imana iri kumwe nawe muvuga cyane ngo amen hari abandi Imana igiye kubana nabo uko Imana yabanye na Mose ariko Imana ibana nawe tugiye gusoma mukuva ibice bitatu
turahera ku murongo wa 11 tugeze ku murongo wa 13 ashaka yasoma na 14 mukuva titire iri jambo bavango imani kwa ikimenyetso kigiye kugaragaza muri kariti utuyemo no mu murenge no mu karere bigiye kumenyekana kwa senzi imana mukuva gatatu 11 kugeza 14 kadusome mu izina rya Yesu Kristo amen kuva ibice bitatu murongo wa 11 Mose abwira imana ati Mose abwira imana ati ndi munuki ese ndi munuki wahangara kwegera farao wahangara kwegera farao ngo nkura abisiraheli muri Egiputa noneho mfata ubwoko bw'abisiraheli mbukure muri Egiputa reka ngubwize ukuri byakwemera bitakwemera hari Egiputa warurimo ariko imana ishobora byose igiye kohereza Mose imana yo mwishuru igiye kugukura muri ya Egiputa warurimo Uriya reka mabwire ari gusoma agihagaze nibyo mushumba namubwiye ngo nabonye uyu mudamu jya umutamu wanje wa mbere yaramaze gupfa bamuteruye mu mwana mutamu wanje wa mbere uyu mudamu muri kureba hano yateretwaga n'aba diaspora yavuga gukoresha imisatsi bakamuhamagana 5 jya we yambwira dukundanye ngo nshaka gukoresha imisatsi ngamubwira ngo jaha 15 wasenze imana uburiki Sema haleluya Wasent Imana mfuka Siyo numpa nyabandi Ndashaka imana yawe Ibi imana yawe Imana yumushumba Ibi imana yawe Mwizina Mushumba ndagukunze Nibyo Imana iguhumugisha pastor Thank you Mushumba rero ndagukunze Kandi kindi Nukuri nzagaruka Uyu mudamu wanje Dangije wa mbere nari mfite abana 4 noneho tugiye kubyara umwana wa 5 ageze ku bitaro reka agera ku bitaro barangije bamuterura mu mwana baramubaga bakimara kumubaga ahita ko kanyaje muri koma nyuma y'amezi 2 barambwira ngo yapfuye ndavango mana nibwo kushaka ndibwo ko nshaka imana ingorera igitangaza imana yo mwishuru reka ngubwize ukuri iyo usenga imana hari igihe kubwira ngo mwana wanjye nzakugirira neza ukibwira ngo byacya muzihe nzira ariko inzira z'imana ziracahari inzira zishobora byose ziracahari sema haleluya uyu mukobwa rero nanjye ndavuga ngo ndamu pastor ugomba kubaho ndamugore nanjye ndamubwira ati rwose shari ati rirancitse atariko nagukunze bibera mu rusengero rwacu rwitorero imbaraga z'amasengesho amahoro niho byabereye bavuze ngo sabicu icushaka ku mana nanye ndamanuka ndamubwira ngo shere nagukunze arapepukisha gutoka mu izina rya Yesu mbitamurekura ndagije kumurekura ndagije nigira handi ariko ndavuga ngo mana niwe nakunze urukubana n'inzobe njewe ndirabura mana data twese anyemeye twese turi barebare mana byaba ari sawa uzasaba imana orojinari ntuzasabe pirate hari umuntu witeguye gusaba orojinari ngavuge ngo amena ariko nabakunze sema amena noneho igihe kiragera nanjye njya gusenga nda musozi ndagiyeho ndikubwira imana ngo mana niwe hanyuma umuhanuzi w'imana harambanurira ngo mwana wanjye icyo usabye imana irakiguhaye mbitavuga ngo ni Josiane ndashimira imana arikwemera rero ndabwo yemereye aho naramuhamagaraga ndambate namwandikira message ndansubize ariko namango mana niba ari wowe wavuze nawe mwisangire ujya kumurotesha none agiye kubyemera mbanyanyohereje umutima ndavango mana habwe icubahiro muvuge cyane ngo amena
navuye ngo kuva nyohereje umutima buriye yabyemeye reka babwize ukuri iyo uri imbere y'Imana ukayititiriza ukayisaba Imana ijigira neza reka mbaha ya makuru icyo urasaba Imana uyu munsi wa none ni cy'Imana iraguhereza mwisina ryande rya Yesu waba uri umubyeyi waba uri onorayini waba uri muri iki gihugu waba uri mu gihugu ngewe ndamenya waba uri Canada waba uri muri France waba uri mu Burundi waba uri mu Bugande waba uri ahuri hose uri kutwumva icyo urasaba Imana nicira guhereza kandi Imana yambwiye ngo iraje gusohoza icyo yagize ute yavuze cyari ndagushimira yayambwiraga kuja muri salongo ya 15 yarangiza kubera ko azwi akiyongereraho ngabona yaje yakubise ibisiko bya danje ngareba abakobwa mbaza ese biriya bisiko nangahe bakambwira ngo birahenze nanjye ngamba ngo sawa niba bari kundebera aho ngaho Imana iyi guhaye ndi guha pirate rero uyu mudamu wanjye wa mbere akimara gupfa Imana yangiriye neza hariya se hashika bambaye kanimero ngo ninje kubarisha nsanga ni miliyoni itandatu kandi moroge idahari barame ngo nitugende tuje kuri moroge moroge baratubwira ngo tugomba kumushyira muri moroge ikongesha cyane kuko ni ndayari yabyimbye mureke mbabwire no mu kigeragezo Imana ikuramo ikisubizo sema amen mu gihe mbagaza se hashika neza ndashimira Poso Mignone ndashimira umushumba reverenduranye nabo Diodone ndashimira abandi bakozi b'Imana bamfashije nagiye kubona mbona banzanze sehashka mbagase mbona reverenduranye nabo Diodone anyatsa kanimero mbona abapasteri bose b'Aposto Mignone barangije baravuga ngo mukozi w'Imana ndahandi utagiye kubwiriza tuzisha umutima wawe were kurira Imana ifite amafaranga reka ngubwize ukuri Imana washe imbere ifite amafaranga ni Imana ishoboye hano muri tenu hari umuntu uri kwigirira ikize ikibazo cy'abantu basenga barasenga ariko ndibayumve neza ugasanga ari gusenga ariko ndakwizera afite reka ngubwize ukuri ushobora gusengera hano Imana igakurira umwana wawe imbanuka ushobora gusengera hano Imana igakurura urupfu mu muryango wawe ushobora gusengera hano Imana yo mwijuru ikaguha menerivari ushobora gusengera hano Imana yo mwijuru ikakwishurira inzu muvuga cyane ngo amen abakobwa tuvuge ngo amen umukobwa wese wikirisha amen Imana imukorera ubukwe mu izina rya Yesu kandi muri iteraniro harimo ubukwe miliyoni itandatu mbona barazishuye namoruge mbona barayishuye ndavuga ngo mana ndaba gukoreye wikoreye amaboko Imana irandabara irangije kundabara nyibona neza bahita bajya kuzana sarikaya nziza cyane abariyo bashyiramo umudamu umukozi w'Imana noneho umva ngo ubwize ukuri nihuse umudamu nari mugwaje se hashika singira mama singira data ariko njyewe nishingikirije kuwiteka muvuga cyane ngo amena n'umudamu wanjye ndi yari afite nyina ndi yari afite na se nari mamaga nga ni papa nukuva ngo kandi abana babagira ubapfu nanjye ndi Kigali abana umukuru afite 14 nari nabasize mu nzu bakandira fone ngo papa mama mezuti gababwira ngo ni muzima ni muhumura mu ijuru hari Imana abana bagasenga Imana iza kurotesha umwana wanjye wa kabiri imwereka mama we bari kumuherekeza ngo yapfuye abimbwiye ndavuga ngo mu izina rya Yesu ariko nukureka ngubwire nawe Imana yagukoresha ariko ndashimira Imana ubu ngubu nanjye nduye Kigali muvuga cyane ngo amena ndashimira Imana ishobora byose nanjye nduye Kigali kandi ni ukuri ndashimira Imana ko yabivuze yarangiza ikabisohoza ni Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo mureke mabwire abantu bose bari muri rusengero ni ukuri nubwo mbagaze hano ariko Imana iri kuvugana nanjye yambwiye ngo ije kubavamo amadeni Imana ije kubavamo amadeni y'ibyo yababwiye hanyuma mushumba
Imana ndi kuvuga kuri uru ruhimbi iranyibwiriye ngo igiye kugarura barabari baragiye Imana yo mwishuri irambiye ngo ku ruhande rwawe uzatanga imbabazi ikindi cya kabiri Imana yo mwishuri irambiye ngo umuntu wese wagiranye n'uru ruhimbi isezerano mu gihe cyose atari yaza ngaca imbere y'uyu mushumba iryo sezerano riveho ndagutera imbere mwabarokore mwe mureke mabwire ni musenga imana kandi ni musenga imana ishobora byose ije kubagirira neza kandi kindi mureke mabwire ni musenga imana ndujura rebera kuri mugenzi wawe ni musenga imana ujura ngo naje nganje ndakorera imana nganje ndahimbaza nganje ndaririmba nganje n'ukuri icyo ushaka cyose ugikore ngawe ariko ndashimira imana imana mvuga si imana numva nyabandi ahubwo ni imana nabonye nange imana nje kubabwira ni imana mugiye kwibonera n'amaso n'ibimenyetso ikindi cya kabiri reka ngubwize ukuri nuyifata nk'inyembaraga irakuzira nk'inyembaraga ese hari umuntu wazamura haleluya ngo imana imuzira nk'inyembaraga soma Rodrigue twumva ijambo ry'imana kadusome yego cumi na kabiri iramusubiza iti irangije iramusubiza iti nukuri nzabana nawe yewe Mose nukuri nzabana nawe ibizakubera ikimenyetso yuko ari njye ugutumye ibintu byose bizakubera ikimenyetso yuko ari njye ugutumye nuko uzakura ubwo bwoko muri Egiputa reka babwize ukuri imana yahaye Mose ikimenyetso kugira ngo akure ubwoko bw'Abisirayeli muri Egiputa nawe ije kuguha ikimenyetso hari Egiputa yo kubura akazi hari Egiputa yo kutubaka hari Egiputa y'uburwayi Imana yikuyeho ku buzima bwawe mu izina rya Yesu sema haleluya amen kongera farime haleluya haleluya reka ngubwire Imana iri kuvugana na Mose zarira yifu nanubu Imana iri kuvugana na nuko utabizi kuko bibiri irava ngo imana ikorera mu bantu kandi ikagendera mu bantu iyo mbagaze hano muri aya mavuta y'umushumba ni imana yo mu ijuru iri kuvugana nawe ushobora kwibwira ngo ninjye ni ijambo rya nyiri ijambo ni ijambo ryabayeho ndatari nabaho ni ijambo ni kukubwira ko imana ije kugukura mu butayu urimo simbuzi n'ubukene bwa kubera ubutayu ubupangayi bwa kubera ubutayu uburwayi bwakubera ubutayu kudakora ubukwe bwakubera ubutayu guhora urwaragurika byakubera ubutayu ariko turashimira imana igiye kuduha ikimenyetso ngico yahaye Mose ese hari umuntu wazamura imana icubahiro ushaka ikimenyetso imana ihabwa icubahiro kandi kindi muri iri teraniro imana igukiza mu burwayi kandi muri ubwo burwayi imana ihereye kuri iyo ndeba ya kabiri imana igukiza uburwayi bahereye kuri uwo mubyeyi wambaye ibitenge imana iri gukanda kanda haje marayi ariko niba ntashari ufite wakomera imana amashyi mu izina rye baguhereyeho mama imana irambye ngo umubiri wawe ntabwo umeze neza ariko hari imana ishobora byose imana iri kugukiza iri muri iri teraniro niba uzakira avuga ngo amena nuko imana ibwira Mose ngo iki dukomeze nuko uzakura ubwo bwoko muri Egiputa mugakorera imana kuri uyu musozi Mose abaza imana ati ningera ku Isirayeli nkababwira nti imana yabasokuruza banyu yabantumyeho bakambaza bati yitwa nde nzasubiza iki ese nibambwira ngo wandoranyije wende bo bakabyemera ngababwira kwamba ikimenyetso bo bakabyemera ese nibambaza ngo imana yantumye ese ni iyihe mana reka mbabwize ukuri kandi ukuri kweruye ndi kuri uru ruhimbi imana yacu imana yitwa ndiho imana ishobora byose nigije kuvugana nawe mu izina rya nde Mose arangije arayibaza ese nimbabwira ko yantumye nzababwira kuri imana yitwa nde icyo dushimira imana yacu yego kureba itangazo irivuga muri hangana umuntu wese anyumve ibi bintu ngazemo byo birakomeye
ibibintu ngezemo urema maso ni urabyakira imana ndi kururu ruhimbi ryamyanga bari online nabari mu rusengero buri wese inyenyeriye igiye kongera kwaka kurushko yakaga inyenyeri yawe umva kubwire ubundi ndago yakaga ngabantu babibone wari uri mu buzima bwo gupfundikanya ariko data batwese mbagaze kuri ruhimbi aranyibwiriye ngo inyenyeri ya buri wese kora ku muruhanga rwawe vuga ngo inyenyeri yanciratse inyenyeri yawe yake mu izina ryande inyenyeri y'abakobwa iratse inyenyeri y'abamama iratse inyenyeri y'abasore iratse inyenyeri y'abakobwa iratse kwasamura cyane ngo amena Imana ibwira Mose ndaguhagurukije Mose nguhaye misiyo iyi misiyo irakomeye ariko Mose nzabana nawe kandi nzaguha ikimenyetso turashimira Imana yacu no mu bikomeye iduha ikimenyetso no mu bikomeye iduha icyerekezo reka babwire no kuba COVID Imana yarayikuye muri iki gihugu nuko Imana yo mu ijuru yumvise amasengesho yacu ikaduha ikimenyetso muvuga cyane ngo amena ongera volume ngo amena iramubwira ngo Mose ubundi Mose mu kubaho kwe ntabwo yari azi kuvuga kandi mu Bisirayeli hari harimo ba Yosuwa na ba Kalebu na ba Miriyamu bari bazi kuvuga bazi gutanga ibitekerezo ariko turashimira Imana yacu ndabwireba ngo ukabana babandi bareba kandi igiye gusubiza ndica kuri shangazi igiye gusubiza ndica kuri muyomba hari aba yacaho bakagufungira amasezerano hari n'aba yacaho ndibabiguhe ariko turashimira Imana iyije kugusubiza muvuga cyane ngo amen Imana ishobora guca kuri muyomba nawe ari umushomeri agahita byirira mukaja mu rukiko Imana ishobora guca ku nshuti yawe mwiganye yabona amena rifara akabara yakoresheje Imana ishobora guca kuri murumuna wawe akavuga ngo nawe waraho wageze nanjye naho nshaka kugera ariko turashimira Imana ndabwire bangu kabana babantu bareba ni Imana ireba ngi Imana kandi iyo yururutse gukorera yifu abantu nibo bahindura amagambo weho ndi wivuga ahubwo baravuga ngo niwe kandi Imana yacu igitari yabihindura hari ukundi jiduhisha wakwisiga twarukotora bakagira ngo wagiye muri supermarket hanze muvuge cyane ngo amen waba ubuze gukoresha imisatsi waba uyigize guca n'agasokozo yiryamishije imana ikatsindagira bikaryama neza imana ikabira guhishe muvuge cyane ngo amen ni imana irinda ijambo ryayo Imana yahaye Mose ikimenyetso nawe iguhe ikimenyetso reka ngubwire Imana ndi yakora ikosa ryo guteranyiriza abantu bangana guca ubusa Imana yabateranyije ifite n'umugambi ibafiteho mwiza habari bari online Imana ibafiteho umugambi mwiza abari kumva Imana ibihugu barimo bitandukanye reka ngubwize ukuri no kubura ukumva iyi Imana bari kuvuga muri ruhimbi Imana yakongera iminsi yo kubaho Imana yagukiza uburwayi kandi ikindi gikomeye niba wagaze hano ndabwira ataho uko waje umuririmbyi yuzuye imbaraga z'Imana harangije ararima ngo najaga nina mashimwe madirisha isutarubanura kubutoni araza azura itanze yapfuye bibaho imirimo yanjye yariba ntuzajye zahe gutuma miduka urugero rwiza kubata yabagerwa n'isura mu isezerano kandi mfite amasezerano Atabarika wa mae
Saburi ndirimba Ziya Dawide Saburi ndirimba Ziya Wina Zafu Iva Mutima Aina Ate Fitubu Mana ije kubaremera ubuhamya bacuranze imana ibaho umugisha rwose kandi imana yo mwijuru isubiza ibyifuzo mwazanye mu bandi bagiye gusubizwa namwe musubizwe mu izina rya nde reka nibwirire kino gipande imana idakiranirwa ngo yibagirwe ibirimo namwe ibagirire ne ko mutabyakiriye niba mutakiye muvuge ngo amena kanibwirire abangaba bari hano imana idakiranirwa Ngwayi bagirwa imirimo Imani baremere amashimwe mwizina Imani tatiranirwa Ngwayi bagirwa imirimo Imani ja yumva gusenga Imana yacu bwite Imani yaze kwifuza kwanyu mu byakire mwizina Kandi ivuganira n'abari kuri honorayine Imana yo mwijuru idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo igihugu cyose uherereyemo we udukurikiranye imana ikora ibyananiranye imana ikiza uburwayi imana igusubize mu izina rya yesu katugira guca kino gipande ibyo biganza muzamuye bizongera kuzambuka muri gushima imana imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo ibahe umutima wanyu ushaka muvuge ngo amena cy'abashumba naho utavuga amavuta y'umushumba yo yaguhereza icyo umutima wawe ushaka buriya abo bicaye inyuma y'umushumba mwagiriwe umugisha yo kwicara inyuma y'abatambyi buriya naje arabirinduka akareba inyuma uje uravuga ngo ndakiriye ikindi cya kabiri naje arahaguruka namwe muje murahaguruka ndi yicara mwicare mu gihe cyo ngiriye hano kuri aka gatute icyo umushumba ari bukore nahaguruka agatera haleluya nahaguruka agafashwa nawe uhaguruka ufashwe wowe wicaye muri iki gipande urebe ko utarasubizwa ikintu cy'abiki gihe ni uko batazi guha agaciro umuntu wese wahamagaye wasizwe buriya mu by'ukuri imana y'umushumba yagukorera ariko amavuta ye mwebwe murayakinisha ntugakinisha amavuta y'umuntu wasizwe uyu mushumba yavuga ngo ndagusengeye genda imana yanjye iguha umugisha bikaba icyo umushumba yakwaturaho reka nkubwize ukuri nubona dusohotse cyangwa se dutashe uje uragirwa umugisha wakuze imbere y'umushumba n'umwiyereka akakwaturaho ijana uyu mushumba yakubwira ngo ndabibohoye genda bibohoke bikabohoka ijambo ry'Imana rivuga ngo icyo tuzahambura mu isi no mu ijuru kizaba kigize ute amavuta y'umushumba yakubwira ngo genda imana yanjye igukorera ubukwe umva baba bari hehe bakaba bari hehe nimero yawe bakayishakisha bakagutereta kuko byavuzwe n'iki n'umutambyi eli yabwiye ana aramubwira ngo ana reka isindwe ryawe eli n'umutambyi wari warasizwe n'imana eli abwira ana amubwira ngo reka isindwe ryawe eri nawe mu mutima avuga ngo njye sinasinze ariko hari icyo nshaka ku mana ijambo ry'umutambyi nakwaturiraho ijambo atanagusengeye ijambo ryakubohora ijambo ryarema ubuzima ry'umutambyi ijambo ry'umutambyi ryagukura hasi rikagushyira hejuru ijambo ry'umutambyi byatuma ibyawe bizirikwa sema haleluya haleluya umushumba yishimye akavuga ngo mwana wanjye uyu mushumba yishimye buriya nanjye sinakora ikosa ryo kuva kuri uruhimbi ndagenda imbere ye nanjye nyaturireho ijambo avuga ngo mwana wanjye genda ugere kuri kuko njyewe nzi ijambo ry'umutambyi nubwo nanjye ndi umushumba ariko iki gicaniro si icyanjye nanjye ndi gukorera mu mavuta ye imana ye iba imana yanjye
hari abantu bagera hano bakikomanga kugatuza wikwikomanga kugatuza ugasenga imana hari abantu bagera hano bakikakaza mushumba imana yo mwishira irambye ngo bari bagiye kukoherereza ikintu cyitwa amahembe ariko imana irambye ngo ndahembe rizagufata ni kimana yo mwishira imbwira imana yo mwishira irambye ngo ikuzaniye andi maboko Imana iramye ngo kandi amaboko ndabwasananirwa mbonye marayika w'Imana ambye ngo umuntu wese uzatura umugisha azawubona Imana iramye ngo iragushigikiye kandi kini cya kabiri Imana igiye kuzana abantu ndi umuhanuzi w'Imana izi ndebe zigiye kuzura izi ndebe zigiye kuzura hano hano mugira baramye Imana iramye ngo baramye Imana irabongereye mumbavuta yawe yicare mushumba sema amen amen uyu mushumba uyu mutanzi ashobora kukubwira ngo mwana wanje kubwi cyifuzo mbiye cyandi imana yanje ngorera ishobora byose ibikore atana gusengera wagera mu rugo ugasanga cha kibazo cavuyeho ikibazo cy'abanye amasengesho beshi bo muri iyi minsi baturebera mu ishusho y'abantu babicikishije hano hanze baturebera mu ishusho y'abesikoro reka da twebwe twarahamagawe kandi duhamagarwa n'imana reka mbabwize ukuri imana yacu reka nyibabwire ishe guhindura amateka yawe wazamura cyane haleluya haleluya mani kwa mugisha nukuri nawe haguruka gira gutya uyu ni umukobwa wanjye mushumba namuyoboye mukomera imana mashe namuyoboye ku rusengero rwanjye akibira ubapfu none dore yaratibushe yabaye neza shanta uri mu maboko meza nukuri uri mu maboko meza ikindi uyu mukobwa shantari imana igumugisha niwe wambereye umuyoboro wo kumenyana n'umushumba nukuri ndagushimiye imana idakiranirwa imana iguha umugisha kandi nashimishijwe n'uko gisenga twasenganye bibiri na cumi na kane muyoboye akaza ngahamuhanurira buruko mundi baguca n'ubuhanuzi urandi umuhanuzi w'imana buramwese hano n'aba medise n'abarangije ariko si duhanurire reka abantu babijambaguje babigiyemo barabitobatoba ariko turashimira imana yo yonyine izi kuri kavaringi ikabihagarika mukomere imana mashe shatari rero namuyoboye 2014 hanyuma ngamuhanurira none nashimye imana ejo bundi namusanze ahantu ngiye gusura umuntu kuri ribu nsanga shantara arahari ariko sinamumenya kuko namuyoboye akiri nawe gatoya ndi kumubwira ngo imana izaguha umubiri ndi kumubwira ngo imana izakugirira neza agapfa kubyakira ariko ndajambe imana ivuga ngo rihere mubwe cyane ngo amen noneho ambonye abarambamagaye uriya niwe siwe noneho mbonye ko ari mu nzego zishinzwe umutekano ambamagaye ubwo babo babwaje vuga ati karabaye rero umuntu mbamagaye si mbwira abantu twari turi kumwe ni batandatu njye singenda njyenyine mba ndi kumwe n'abantu nyine bo dusengana akenshi ngunzi kwijyanira n'abantu hatagira nanjye ungoraho baje barareba ukuntu bimeze abarambamagaye mukumpamagara ndababwira muhagarare umureba aho banjyanye baba barahagaze ndi kubivuga ari hano none nanjye ampamagaye ngo ejo ndegere inyuma ngava ati navuga ngo uzane amaboko ku buryo ndahita niruka wenda bakandangira ndangije arambwira ngo ariko nguzi ngo njyewe nzihe genda aho nguzihe wa mugabo we harya ndabwo ndamubwira ati reka ndangije nibera kicukiro kandi niho ntuye kugira ngo niba hari ibintu byabanyitiranyije yumve iyo ntuye nibera kicukiro arambwira ngo eyi mba nimero yawe ndamubwira ngo niyike ati ndakumenya noneho kubera igihunga namusubije nitatambajije
navuze amagambo menshi njya kuva nabaho sinari nafungwa sinari nanagwara iyi myaka nyi sinari nafungwa sinari nanagwara sinzi ngo bajyaga ibinini ute imana yarambye ngo mwana wanje imfizi zarinda ziburuyenze umubiri wanje ni muzima kuba mu rukumbo na gutya n'uyu mudamu wagira umudamu ngo ntukananuka koko rero uriya mukobwa mu kumubona muha nimero sinje warose avuze ngo urakoze nahise mbwira abantu twari turi kumwe ndavuga ngo utazi kwihuta ngatege moto aranzanga kicukiro nahise ngenda nabati ashobora kongera kuvuga ngo nakwibutse ngwino nahise ndega moto mbwira motari ngo amaveno yose uzi uyanyure muri anje amafaranga tugeze mu rugo ariko hari abamotari we baza amaveni y'uyu mugi wa Kigali Chantari rero Imana igumugisha kandi nasanze urimo bakomeza nuriye kano gatute numva Imana ndafata ariko Chantari ko ndari kumubona ariko Imana igumugisha mwinshi rero umva kubwira kuva icyo gihe urukumbwira ngo wanyibutse niho twaganiriye neza kuri telefone ariko umva ubuhanuzi bwawe haguruka haguruka Chantar haguruka mukomere Imana amashyi murakoze cyane aha Imana yacu Imana dusenga irambiye ngo kubera kuri muri aya mavuta Imana igiye kugukorera ubukwe kandi kimenyetso nuko Imana nirangiza kugukorera ubukwe mbagaze kuri uru ruhimbi umugabo akaza ngo pa muri iryo joro Imana iguhaye impanga ebyiri mu nda yawe Imana yo mu ijuru izaguha abana babiri b'impanga kandi ibi bintu bizasohora kandi uzabibonesha amaso ikindi cya kabiri Imana iramye ngo wahuye n'amagambo menshi yo kuguca indege kugira ngo uyu murimo nawe uwuvemo ahaha abagiye ariko Imana yabwiye Gideyoni ngo jana izo ngabo kukagezi iziraje bagize umunwa uzishyira iruhande n'izirafata amashyi zikaje abagiza amashyi zikadaha ziranywa uzishyira iruhande imana igira Gideyoni ngo ndabwo nzatabara ugifite izo ngabo zingana gutya mureke amabwire imana igiye gusubiza umuntu wese wihanganye erega imana murabwiye ngo ndi umuhanuzi ariko guhanura ni gake shanta icara reka amabwiriza ukuri muri hano aha gira mugawe nzi wangu uri hano niba uri hano ugiye kuba uwa mbere imana igiye guhishimwe kandi wamwicaranye azumva ishimwe reka mubwize ukuri ayo mashini baraye imana yakome neza mu izina rya Yesu buriya nagaze ni Kigali abarambye barambwira ngo mababa Kigali igiye kuguhindura ati Kigali riba amabahanuzi ariko kangubwiza kuri ntabwo Kigali yampindura nzaga umukono hamagawe nyimazemo imyaka itandatu Kigali ntiyampindura uyu Chantari aranze narabasengeshaga amasengesho y'imisine amasengesho y'imisibiri amasengesho y'umunsi umwe ariko abantu bose twasenganye bamwe n'abadogiteri abandi Imana yarabasamuye abandi bose Imana yarabazamuye Imana nsenga rero yo kuri uru ruhimbi muri iri torero ibyawe byose byari byarapfunyanganye Imana ije kubicyangura igiye kubigira umugisha kandi nawe ugiye kuba umugisha mu izina rya nde ninde muntu witeguye gufata ikimenyetso Imana iguhe ikimenyetso icyo yahaye Mose nawe Imana ikiguhe niba ugikeneye haguruka uzamukane rero Imana ishimwe dosokomenega ripeve de sante de trajoka wewe uhagurutse hano ni ukuri kw'Imana hari icyo ushaka ku Mana ntabwo wapfa guhaguruka ntakindi ushaka ku Mana hari icyo ushaka ku Mana ikindi waje gushaka cyose Imana ikiguhe
Jamuza ngikindi waje gushaka kumana imana yo mwishuri dakirani bw'imirimo yabera imana yo mwishuri kiguhe we waje muri amasengesho imana ikiguhe we waje imbere yo imana imana igwica umutima wawe ushaka umva kundi imana yahaye Mose kimenyetso ageze kwa farao haguruka rodire ndi gusoza aha yamubwiye ngo iki ageze kwa farao komeza Some chuminakane Imana isubiza mosity. Imani isubiza mosity. Nduwondiwe. Kanditi. Abariko uzabwira Abisirayeli uti. Abarikubwira Abisirayeli uti. Ndiho yabantumyeho. Reka mabwiza ukuri. Umuntu wese waje gusenga. Ndiho ije kumusubiza ndiho ije kumukiza ndiho ije kumukorera ubukwe ndiho ije kumukora mu bupangaye genda ubwira Abisirayeli ati nduwo ndiwe kandi ndiho yabandumyeho Imana yari yifuze Imana yari yifuze yabwiye Mose ngo ngiye kukubwira izina ryanjye kandi ntugere imbere y'Abisirayeli ubabwire ngo ndiho yabandumyeho Mose arababwira ati none nibambaza izina ryawe nzavuga ngo iki 14 haravuga ngo Imana irivuga turashimira Imana y'iritorero kigiye kudusubiza tukavuga ngo ndahandi biturutse muvuga cyane ngo amen Hallelujah! Hallelujah! Mwikirije Hallelujah! Mbona abadayimoni benshi barekuye ibyanyu Imana irambwira ngo ayiwe Sema Hallelujah! Mwikirije Hallelujah! Imana irambwira ngo hari abantu barwaraga imitwe idakira Imana irambwiye ngo ije gukiza abandi imitwe gusa kambabwira impamvu abantu benshi batumva Imana iyo duhagaze imbere yanyu abantu bagira ngo nibisanzwe iyo duhagaze imbere yanyu abantu bagira ngo nibisanzwe ugasanga umuntu aje mu nzu y'Imana akaza amaboko gutyo reka ngubwize ukuri amaboko yose atarekuye ndabwa amaboko yakira Tera ndi mwarimu chogene imbaze kuva mu diakoni ndi mwarimu nabaye mwarimu ngaje namara ingweto ariko zigahengama nakwambara ingweto ngabura siraje mu pasteur umwe arambira ngo iyo utazi gufasha impfubyi iyo utazi gufasha abapfakazi iyo utazi gutanga icacumi n'amaturo icyo gihe ubu mukene igenzura ndavanga mbese mana ngiye mbashaga ndi bona nzinzwe n'urubanza ngava no mu rusengero ndanatuye ariko ubu ngubu sinava mu rusengero ndatuye twegeranye ndaturo ndagusinyara ati umva uri umwe muri Kristo Yesu niba warironze mbere zituro abantu benshi cyane bari mu buzima bwo kwizengurukaho kubera kudasobanukirwa ibyo Imana ikunda abandi benshi bari kwizengurukaho kubera iki kubera ko bari gusenga Imana ariko nta kimenyetso bafite iyari ari kugera mu magambo akaba umunyamagambo yagera mu basinzi akaba umusinzi yagera mu bajura akaba umujura kandi Imana yacu ni Imana itabangikanywa Zaburi igice cya mbere umurongo waho wa mbere harava ngo hahirwe umuntu w'umunyamasengesho udakurikiza imigambi y'iki yababi ndiyicare mu nzira z'abanyabyaha ndiyicare n'abakobanyi abantu benshi bari mu buzima bwo kuzengunuka umuntu ari kuva hano yaba yumvise batamuhanuriye ati si baracasenga reka kubwiza ukuri mushumba hari igihe ujaje urambona ukabona nitungukiye hariya ngiyicarira inyuma nanjye ngaza hano hano Imana irambwiye ngo Imana yasutse ibisubizo abantu bagiye kubona ibisubizo hano hantu Imana yahageze wazamura cyane haleluya
hano hari umukobwa wafashijwe mani guha umugisha mani wafashijwe rwose wenda amafaranga ufite ndana akazi ufite ndana ituro wazanye bari kuvuga imana itanga amaturo ugakambya imana bari kuvuga imana itanga akazi bari kuvuga imana ikora ubukwe ndubyakire mu rusengero iyo ngezemo abantu bose naba ndi umushyitsi usibye kejo buni hariho nagiye guteranira ngiye kuza kubona mbona bagiye kungura inyuma nihicariye inyuma ariko nubwo bakiye kungura inyuma umubwiriza yarabwirije ngagira ngo ngafashwa narangiza gufashwa baravuga ngo uranduri kumureba nyine ni umupastori ati turamuzi baje kungura inyuma banjyana imbere ariko aho narindi nanjye aho nari nahafashe ndya mudayimoni wari wohegera kuko nanjye nari nahafashe rwose neza bavugaga imana nanjye ati haleluya kandi ikindi cya kabiri navuye aho ngaho wakoreye imana uburiki niba utagira akazi imana ikaba igafite ukabaje kwishaganya imana iguha amakuru bavuga imana nawe ugafashwa nababwenge yifashe nk'igihandegenge iza nk'inyantegenge wayifata nk'inyembaraga ikaza nk'inyembaraga reka ngo ubwize ukuri uwo muricaranye ariko simunganye umugisha kandi imana ikurema yaravuze ngo nguremye mu ishusho yanjye kandi iravuga ngo nguhaye umugisha reka mabwize ukuri hari abantu bari mu buzima bwo kuzengunuka kubera batazi abo bari bo hari abantu bari mu buzima bwo kuzengunuka kubera kuvuga abakozi b'imana hari abantu bari mu buzima bwo kuzengunuka kutaha agaciro mu nzu y'imana kera bavugaga imana twese tugatuza bavuga imana twese muri adeperi tukajya tuzura umwuka wera ariko ibyaha by'abantu ndo biri gutuma abantu bazamura ibitugu wabaga noneho nari umunyamwuka bavuga imana ukajya urabimedita ukabata amena ukabura tuje ariko se wazamura ibitugu no muri karitsiye udahinduka urazamura ibitugu se muri karitsiye hari abantu mubona mu gipangu ubimana amazi urazamura ibitugu se muri karitsiye urimo bakuzi nk'umuntu utagira imbuto ariko imana dusenga iduha ikimenyetso muvuga cyane ngo amena imana iduha ikimenyetso hari abantu basenga nta kimenyetso hari abantu bazi ko ijuru tuvuga hari uyu munwa reka da bibiliya ivuga ngo indwara izirigishamo imbaraga ndabwo imana tuvuga hariya amagambo ni imana y'amahame ni imana ifite ibyo yanga ni imana inafite ibyo ikunda abantu benshi ubundi se reka mbabwire ndi imbere y'imana bibiliya niyo yivuga ngo mukiri mwese nzabaho bukire kubera ko abantu batari gukira kandi basenga imana ahubwo waje gusanga ugasanga indangamirwa nizo zikize ugasanga abantu batazi na data twese uri mu ijuru niwe wakize twebwe tuzi imana tukaba mu buzima bwo kwizengurukaho ariko tukaba twaje gusaba ziriya ndangamirwa ariko uyu munsi wa none umuntu wese uri bumenya imana ahindukire namara guhindukira imana yo mu ijuru imuha ikimenyetso baravuga gusenga bakabanza baguhamagara kuri telefoni wavuga kuza gusenga ati runaka urajyayo uri mu buzima bwo kuzengunuka ntabwo wari wisobanukirwa bene data mureke mabwize ukuri iyi si muri kubona iyi si ni icumbi iwacu ni mu ijoro hati arowi rodiri ese uraje gusenga ati nabyutse nabi ngo nange undeye intege ngeya sindi bugeyo reka ngubwize ukuri imana iziko wicara kuri iyo ndebe reba indebe wicayeho yirebe nguhaye uburenganzira yirebe iyo ndebe imana yikuziho iyo wabuze ushobora kumenya ko ari ikibazo sema amena bamwe na bamwe barasenga ariko bibatafasheho
reka ngubwize ukuri bibiliya iravanga gusenga kumukiranutse kugira umumaro mwinshi ngariki yo mu ndasenga nyiki umwete ni imbaraga ayo mashini barayimana yakomeneza sema haleluya kongera parime haleluya hari umukobwa wo muri adeperi mu rukiri bigeze kumuhanurira hanurirwa n'umushumba we ati wa mukobwa we waririnze yarari isugi afite imyaka 40 kandi ari isugi kandi yagenderaga ku mani kuva ngo mwana wanjye nzaguha umugabo nawe aririnda noneho rimwe dukubitanira hano yitwa kanyarira agiye kuzuza 41 arabe ngo sinshaka abahanuzi sinshaka abambanurira njyewe njyenyine nje kureba imana yaragiye ahantu afata ubutaka arangije arabumbabumba arangije kubitama amazi arabipondaponda bibicondo arangije ashyira mu mwenda we azambuka ku musozi nanjye narimbari noneho ngiye kumubwira ngo imana iguhaye ubukwe aravuga ngo umva wa mukozi w'imana we ibyo urwanura birakureba navuganye nayo kandi yakureye mu bantu ndabuhanuza inshaka yari yigize imana ho seriye hari abantu baza mu nzu y'imana bakazana ubwibone ndabwo wasubizwa reka ngwize ukuri ndadi imana ifite byo guhereza imbwa niko bibiliya ivuga ngo naduke dusigaye n'utwo abantu basenze imana kandi bibiliya ikaba ngo hari 70,000 bitari byapfukamira bayari reka ngwize ukuri wowe turi gusengana rayifu turi gusengana rayifu n'abari hano bari kutwumva bari onorayini nabo turi rayifu bari kumva imana icyambu y'umuntu uri rayifu agasubizwa nawe uri hano muri rusengero ugasubizwa amashimwe akaba menshi nashimira imana muvuge cyane ngo amena umukobwa arangije abaseriye arazamuka ageze mwazira pinusi hejuru afata urutoki afata ati muri cya conda ruteramo haturakoze mana birashoboka ko umugabo wambwiye mana muri iki gihugu abagabo bashizemo ndawanje urimo ariko mfite amakuru ko waremye umuntu ukamubumbabumba mu cyondo none uwanjye rwose mana namwizaniye nguyu arangije avuga ngo urakoze kumbumbira umugabo arangije afata muri iki kiganza cy'uburyo akubita mu rutoki ngo ndi gutemberana n'umugabo wanjye noneho sasa umva igitangaza turi ku musozi hejuru aba yumvishe telefoni iri gusoma arangije arambika icyo ndose arebye asanga n'umushumba we aramubwira ngo alo wi yesu ashimwe ahimbazwe reka nkubwize ukuri iyo usenze ndaburyarya imana irakora abantu benshi bari gusenga n'uburyarya imitima yabo irimo amagambo ndabwira kwakira umwami yesu kirisito abantu benshi bari gusenga n'amagambo abantu benshi bari gukorera ku jisho abantu benshi bari gukora ngo umushumba barebe kandi ubwize ukuri ndabihemba umushumba afite ariko imana y'umushumba ifite ibihembo muvuga cyane ngo amen umushumba amuhamagaye ati hari umuntu wavuye hanze hari kumbwira ngo ashaka umukobwa ukuzemo kandi w'inzobe ukuntu none turi ku rusengero wategukaza kari kuvuga ngo agomba gusubira hanze yakoze ubukwe umukobwa yahise afata cya condo ashyira mu bage ye ati umugabo wanjye wose namusiga aba arayijyanye ajya gutega ndavuga ngo yewe mba nimero yawe ndakubaza ko byaciyemo nawe ati rwose munsengere musengere n'uyu musheri wanjye turasengera icyondo kwizera vuga ngo kwizera ongera uvuge ngo kwizera kwizera kwatumye Aburahamu abona umwana Isaka muvuge cyane ngo amena ariko hari umuntu uri kumva kwizera ngavuge cyane ngo amena kwizera kwatumye Ana abona igitangaza kwizera kwatumye Aburahamu yemera kujana umwana we Yisaka ku musozi kwizera kwatumye Imana uvuga cyane ngo amena ariko arangije
amba nimero reka zagereyo hageze yumu mukobwa wundi yushaka umusore iyo urumukobwa ndugende urukataza iyo giye urukataza cyane guca umusore kubonera banga uraza ngo bitumigeye cyenda witonze ngabakobwa naye iyo urukataza umusore banga eh koko uranwa kwa runaka na nyina niko yarameze umukobwa wese w'umurokore agenda yitonze muvuga cyane ngo amen niba ushaka kubimenya uzabibaze Esteri ndabwo umuntu ushaka umusore wese agenda ngo utazi yagiye ahubwo umukobwa mwiza wavuzweho n'Imana ngo Imana izamukorera ubukwe niyanyuze ku musore agenda yidunda kuko Imana yabwiye kurongo kuro nzakujya imbere nawe rero Imana yakujya imbere muvuga cyane ngo amen ageseyo arangije yinjira mu rusengero kuje kuri mushumba umusore ngo mukumubonera kure ukunda ari kugenda yitonze kandi mu gikapu mo ndani yifite yibanga gicondo ariko icondo ni umusore Imana yazanye kurema muvuga cyane ngo amen muvuga cyane haleluya nasohokeze ngo kuri uru ruhimbi sindi gukorera Imana kuri uru ruhimbi ndi kwandikisha umusore mu kumubona ati we afite indambuko nziza kandi mu gutambuka kwe harimo ikinyabupfura kandi uri kubona yubaha Imana umukobwa ugenda neza yitonze no kubaha Imana bigaragaramo hanyuma umukobwa reka yicare ati mushumba mu mavuta yawe ndabizi ariko mwamanze mukanyemerera tugashimira Imana yandinze no mu rugendo ati ndonje ndi hafi uvuye mvuye igitaramo eh oke ati nta kibazo turi mu rusengero kubera ko nabisabye kindi cyose uzakora uzagisha umushumba wawe inama yutagishije umushumba wawe inama ibintu byose uzakora bizagupfana niba hari n'umusore wabonye bwira umushumba bw'umushumba bisengera bikomere nabonye ko hari uwambajije izina naho n'umubona ukabyihererana azagutera inda kureke ariko umushumba wawe nakubera umutaka hari ibyo azagusengera umusore binanikwi kubera amasengesho wavuga cyane ngo amena muri itanu ni bandi bagisha umushumba inama bazambura ikiganza turebe muri iteraniro ni bandi bagisha umushumba inama ati mushumba tukugishije inama mu kazi ngiye gukora gutya nyaboneka nzengera Imana ibane nanjye mu kazi rwose uriya mubyeyi Imana iguhe umugisha cyane buriya undi urikureba witwaye neza ku mushumba ndi wakena amavuta y'umushumba ni ukuri ko Imana yakujya imbere icyo ukozeho cyose ndanyatse bino tubona abantu ngo dukoze ku mafaranga tubuza hanyuze ndibareba turi mu madeni reka da nuko mutazi kugisha inama umushumba niba ushaka gufungura alimentation bwira umushumba ati mushumba cyane mushumba wanjye umbere umutaka muri iyi business aho ragaravuga ngo mana abo wambaye kuyobora mu izina rya Yesu harimo abamba amagaye ngo bashaka gukora genda muri business yabo mwize none wowe njye nagiye kubona mbona igenzengeye ibyifuzo nzengera nibyo abantu kuvuga ngo pastor maba dusengere kwabuza akazi sinari nawe n'umuntu waje kuvuga ngo dusengere banyongera y'umushahara ahubwo iyo babirukanye barariye bonyine bagaruka imbere y'umushumba mushumba none byakomeye byanshanze kandi ndamuse wari waza ati mushumba nahembwe dore ngaya ariko kanguriyemo kafanta ahubwo by'umwihariko tubona baze kutubwira ngo byaducanze bavuze ko baradukoresha inama bakatugabanya none mushumba tubigenze ute yanavuga ngo umva rero Imana yanjye iguhamishe mu kazi birukana abandi wewe usigare tunaza na kumubwira ngo byaciyemo haza ikindi kintu kiri gutuma abandi bantu badepoza bakagukuramo bakifatira abandi mushumba we byongeye gukomera ahoraga mu bikomeye ndiyere yabona ibyoroshe umukobwa arangije atora isengesho ati mana urakoze ko nicaranye n'umusore wambwiye kandi ari kwivugira icondo wa musore ati amen amen kandi umukobwa ari kwibwirira iki
icyondo yifite mu urakoze mana ko nicaranye n'umusore wambwiye kandi mana akaba ari ruhande rwanjye umusore nawe ati amen yari yaransengeye yamusengeye guys kumukobwa yifite icyondo harangije akora ubukwe umusore bango ingwano ni ingahe pastor ngusigiye amafaranga rero mubingiremo muzadusezeranya hanyuma nigire hanze n'umugore wanjye ubu tuvugana ndamufite hano kuri WhatsApp umukobwa yaragiye kwa gusaza bivaho yibera ng'umwana mwiza aragendera byibuha azana amatayi iyatambutse narabwiye ngo baka video kawe umbe nkubwizo kuri iyi mana yacu igira ibihembo byiza aba bantu dusengesha baba bakiri mwebwe muri abantu badasanzwe muri iki gihugu muri abandi badasanzwe icya mbere dufite umuyobozi mwiza perezida mwiza kabiri dufite imana kandi dufite n'umutekano kubera ko mudatera imbere hano hari umuntu ugiye gutera imbere ngahagurukane haleluya mani guhumugisha cyane mani igiye kuguha gutera imbere oya uteye imbere mu izina rya yesu uteye imbere abarosi bafunga batafunga imana iguhaye gutera imbere mu izina ryanjye hari abantu bagiraga ngo bagire icyo bageraho satani gakurura igasubiza inyuma yaba afite ibihumbi ijana akabasubiye kuri 90 yareba gatoya akabasubiye kuri 80 umva kubwiza ukuri ndakimenyetse imana ifite cyo gukuramo imana ikimenyetso cyayo ni ugukuba imana ikimenyetso cyayo ni uguteranya ikimenyetso cy'imana ni ukubona ko bibaye byinshi ikagabanya abakene hari umuntu ugiye gufata ikimenyetso cyo gukuba ngo azamukane haleluya nta kimenyetso imana ifite cyo gukuramo kugeza ubu turi kuvugana umuntu wese wumvise aya magambo imana yo mu ijuru imuhindurira amateka umuntu wese wumvise iri ijambo ry'imana imana yo mu ijuru njye mvuze ngo imuhereze icyatumye aza mu nzu y'imana umuntu wese wumvise iri ijambo erega byageze igihe kubera ikimenyetso imana yo mu ijuru ibwira mose ngo ngaho genda mose yari afite ingoni ageze imbere ya farawo imana ivuga ngo shyira hasi akirambike ingoni ihinduke inzoka mose aravuga ngo nabiriya byari birimo se farawo aravuga ngo nanjye mfite abakonikoni n'abapfumu biriya babikora mureke ababwire igitangaza barabisanye ikimenyetso cy'imana naho waba ugeze mu mutago naho waba ugeze mu makuba naho baba gusohoye mu nzu iyo ikimenyetso cy'imana cyakujeho cyo cyonyine kirivugira ihinduka inzoka farawo aravuga ngo nanjye ndabafite arangije nabo barazikora bazirambika hasi inzoka ya mose yafashe buri nzoka yose irayimira kandi kugeza n'ubu iyo nzoka ya mose ndoyigeze kuziruka yarazimize na n'isaha ntabwo yari yaruka bwira mugenzi wawe ngo inzoka ya mose ntabwo yari yaruka yarazimize na n'isaha ntabwo yari yaruka kandi iyi nzoka ya mose nta n'ubwo izaruka imana igiye kuguha ikimenyetso kitazakuvaho imana muri iri teraniro n'abari onorayini ndabahanurira ngoresheje ijambo kubwo igitangaza cy'imana kubwo igitangaza cy'imana no kubwo ikimenyetso ntikizabaveho muri karitsiye muzakigendane muzacurira n'indege kandi n'abana banyu bazabone ko mwasenze imana wanzamurira cyane haleluya iyi ngoni ya mose ayikuye kwa farawo niyo yonyine yanakoresheje ku rutare niyo yonyine yanakoresheje ku mazi kino kimenyetso kizakugumeho tugiye gusenga imana
kino kimenyetso muri ritorero pastor mushumba imana iranyibyandika uruhimbi rwawe iranyibwiriye ngo aba bantu nabandi bagiye kuza hari umugisha w'Imana bagiye kwakira imana yambwiye ngo uyu mugisha nduzongera kwanga abantu bari bashaka ngo imana ibagirire neza n'abakorono line imana igiye kubatabara imana igiye kubagirira neza hari umuntu uri no ngahaguruka ndusengane.